Jori, uracyakora iki ahangaha aya masaha? Ntabwo ubona yuko abandi bana bagiye gukina? Ayaya, genda ujye gukina. Mwarimu rwose nje hano kugira ngo mfashe mu cyongereza, rwose byanyobeye. Mana nyagasani we, ahubwo urananyibukije rwose. Ariko ubundi Jori, ndagira ngo umbwire neza, ni gute ushobora kunanirwa gukorera wa kane nabahaye? Mwarimu nyihanganire rwose. Erega Jori, nyumva neza, ibintu nabasabye gukora byari byoroshye rwose. None se mwari, ntago natsinze se? Byari ukwifata nkaho nyine uri mu ntambara, hanyuma nyine warangiza ukandika inkuru ivuga ukuntu ibintu byari kugendekeye uri mu iyo ntambara. None se mwari, wagira ngo nandike ubundi ku biki? Njyewe rwose banyishe rugikoma pe! Banyishe intambara igitangira. Ngo ngwiki? Ase ubundi wari uzi ko ariwe muntu wanditse ibintu by'amafuti mu ishuri ryose? Yewe niyo tutagenda ku mategeko y'imyandikire, rwose ibintu wanditse ni bibi kandi ntibinasomeka pe! Nope! Ahubwo urabizi, ngiye gutumaho so aze ahangaha abisobanure neza. Wikirirwa wangiza igihe cyawe rwose, sinzi ko ibyo bintu rwose biri bugufashe. Ubwo se ushaze gusobanura iki? No. Kubera ko niwe wayinyandikiye nyine. Ngo ngwiki? Ariko mana nyagasani we, burya koko nk'ibi byari uko ibyagiye. Ariko ubundi Jori, ijambo bita imihango uzi icyo risobanura? Sinzi icyo bisobanura rwose, ariko njyewe icyo nzi, ibyo bintu bishobora kuba ari bibi cyane. Kubera iki se Jori? Njyewe rwose nkubwije ukuri, mushiki wanjye amaze kuvuga ko amaze amezi atanu atabona imihango. Mama wanjye yahise agwa igihumure, papa nawe afatwa n'umutima, ndetse n'umushoferi wacu wadutwariraga imodoka nawe ahita ahunga. Sinkeka ko rero imihango ari ikintu cyiza rwose. No. Joriji we, none se ubundi noneho waba wamaze kubona noneho amanota angahe muri iki gihembwera? Papa, uzi ko nabonye ijana mu ishuri noneho uyu munsi? Iyo, kubera iki se? Uzi ko noneho hari igitangaza? Ayaya. None se ubwo ikintangaje, amanota yose baba bayakuye hehera? Nabonye 30 mu mibare, 20 mu cyongereza, ndetse na 20 muri sayanse, kandi na 30 mu kinyarwanda. Rero yose iyo ateranyije nyine ahwana n'amanota ijana. Ngo ngwiki? Ariko ubundi Jori, usigaye uri muzima cyangwa? Umva sha, dore ngiye kugusiga ahangaha, ariko witwaye neza, umwana mwiza. Ariko papa, urabizi? Njye rwose ndibuze ko umwana mwiza ari kumuha 500 byonyine. Aya mafaranga ni menshi wana. Uzi ko njye nkifite imyaka nk'iyo yawe, uzi ko najyaga umwana mwiza ku busa ntacyo wampaye? Papa, njyewe? Reka rwose njye sinshobora. Ariko se ubundi mama wawe yagiye he? Papa. Jori, ubundi ufite ikihe kibazo ra? Ese ubu wakwizera ko wa muntu udukodesha amazu ajya aza akinjira mu cyumba cyawe wagiye? Ngwiki, wenda wasanga nyine abaje gusuzuma amafaranga y'umuriro tuzishyura nyine ku kwezi. None se umuriro wawushyize mu myenda ya mama? No. Ariko Jori, ubundi ushatse kuvuga iki? Mbabarire papa. Ariko ubundi papa, iyo bavuze ngo umuntu yakoze ikosa, ubundi yaba yakoze iki? Mwana wanjye rega, buriya bavuga ko umuntu yakoze ikosa igihe nyine yakoze ikintu atabishakaga, ariko nyine iramutse asabye imbabazi abikuye ku mutima. Aho ngaho rwose imbabazi aba agomba kuzihabwa pe. Rero ubwo nimba ari uko bimeze, nanjye nakoze ikosa rwose, ya nzu na za modoka zacu nabigurishije, kandi mbabarira rwose. Ese ubu koko urakora iki hano? Ubundi ubwo wandetse njyenyine? Ariko Pete, ko ndewe uyu munsi wataye umutwe byakugendekeye bite? Ahubwo se wowe, kuva ryari usoma ibyo abantu batekereza? Ariko Bebe, wari uzi ko na ya mayinite wanguriye ejo bundi yashize? None se nimba yashize? Urabona noneho ngiye ndi umushinga ufasha abatishoboye? Ariko se Sweetheart, ufite ikihe kibazo? Ikiruta ahubwo urebe ibikureba. None se ubundi uri umukinnyi w'umupira? Ndi umukinnyi nyine, ahubwo se ntabwo uzi ko Chelsea iri kunshaka ngo nyibere umukinnyi? Ariko se ubundi buri gihe kumbwira ngo urankunda, ubundi washobora kumpfira? Ngiye izina ryanjye niba utarizi banyita Petero Nzukira, ntabwo ndi Romeo. Ya minota wari wanguriye iri buze kurangira vuba, none ubu ndabigenza ne? Nope. Gurisha iriya telefone yawe ya Infinix,
noneho ugure noki yagatoroshe. Uyu munsi ndaza kurara iwawe nizere ko nta bintu byo kunyinisha uri buze gukora. Oya wowe nyizera, twarara tureba ijoro ryose paka bukeye. Ahubwo kanizere ko utazanshenjagurira umutima. Ubwo nyine niba utari butege ku mutwe w'inyundo. Ngo nguki, none se ahubwo uyu munsi wansohokanye. Ngwiki, none singiye urimo ni gereza? None se uyu munsi amasomo arangiye waza kwibuka ukaza kunura ku ishuri? Uri ibishyimbo se cyangwa uri amasaka? No. Ariko Pete, wagiye ureka kuba umwana mubi ubigezaho. Uzi ko ndimo ndakeka ko nabuze imihango. Rero ubwo saba muganga guha ikindi kinini kizagukuriramo inda rubumu. Ngo nguki, none se ubundi Pete, washobora kubona imodoka ra? Ese ubwo rero ndumbaza gutyo, so yari afite imodoka ubwo yari ari muri segonderi? Pete, kundeba washavuye wabaye iki? Ubundi ubwo umeze neza? Ko mbona wataye umutwe ubundi wabaye iki? Sha, sinzi kabisa. Joriji rero kureba buriya ngiye mfite shere. Afite imyaka 18, mu gihe ngiye mfite imyaka 16. Ngo iki? Akoresha iPhone mu gihe ngiye nkoresha Nokia gatoroshe. Impamvu namuguriye iyo telefone rero buriya ngiye ni ukubera mukunda cyane. Sha, mwohereza miti y'ibihumbi 200 buri munsi, ariko nta munsi n'umwe ajya amamagara. Yesu! Wicya akora arambipa gusa. Buri munsi iyo tugiye muri resitora, mugurira wine, nkamugurira amaji, ngaha imiceri, ariko njyewe, sha, ninywera agacupa k'amazi tu, nkahekinya n'ubunyobwa. Umunsi umuzi ko namuguriye imiti y'ibihumbi 300 sha. Uwo munsi kandi turi kumwe, yahamagaye undi mugabo sha, nanjye mbyiyumvira, abwira uwo mugabo ko amukunda cyane kandi ko yifuza ko bakora n'ubukwe. No. Mubajije uwo bari bari kuvugana, uzi ukuntu yambwiye? Yarambwiye ngo yari ari kwikinira sha. Kandi ubwo nta munsi n'umwe aransura mu rugo, ndetse nanjye ubwanjye najya nyemerera ko musuriwe. Niki? Iyo nshatse kandi ubwo kumuhobera, aranonomera akambwira nabi cyane. Ngira inama nkore iki ubwo? Nese wenda nzajya mugurira miti nk'ibihumbi 500 bya buri munsi. Yesu! Cyangwa nzamugurira indi iPhone nk'ibihumbi 100 wenda nibwo yankunda kurusha. Sha, njyewe icyo nzi icyo. Uriya mukobwa arankunda cyane ariko aba yigira nk'aho atankunda sha. Wiki, ese Pete, uri umusazi cyangwa? Uzi ko umwiruka wagira ngo ni inkwi zakama? Okay, so none ndagira ngo dutangire interview, utangire utwibwira neza nyine utwibwira umwirondoro wawe wose, ariko nyine by'umwihariko tubwire n'ibyo ushoboye gukora. Nitwa Jori Jebaneti. None Jori, ndagira ngo umbwire neza niyo mpamvu yatumye uva ku kazi ka mbere wakoraga? Ni ukubera uburwayi. None ubwo ushatse kuvuga ko ikibazo cyari ikihe ubwo? Bosi wanjye yarandwaye rwose. None Jori, CV yawe ubundi ni iyihe? Bosi, njye rwose nshobora kuzimya umuriro nkoresheje idebe rimwe rya esanse. Kandi njye narabaze kugeza kuri infinity inshuro izo ebyiri zose. Njye rwose najugunye grenade ihita yica abantu 50, irangije kubicita iturika. Bosi, ariko burya njye uzi ko ngiye kwambuka imihanda minini ya kaburimbo, imodoka zibanza guhagarara zikareba iburyo n'ibumoso. Njye rwose nshobora kwitsamura nkano ya maso, kandi nkahita nakumba inkokora yanjye nyine ndi kwitsama. Kandi nanone nakoresha amavuta nkata umushyi. Wari uzi ko ariko burya antibari nyambara mu buryo bwo kwirinda? Yesu! No. Wakwizera ariko ko dokita yambwiye ngo ubwoko bw'amaraso yanjye ni AK-47? Nope. Ikigusetsa rero njye iyo ninjiye mu cyumba, sinjya nirwa n'umwanya rwose ncana amatara ahubwo nzimya umwijima.
njyewe rwose nshobora kwica amabuye abiri n'inyoni imwe kandi n'ikindi. Urabizi, urakoze rwose kubisubizo byawe duhaye. Mana yanjye we, umaye akazi se? Reka ibyo ntibishoboka rwose. Kuko twibwe ntabwo tujya duha akazi byihebe. Kandi ikindi nanone, ugomba kumenya ko ingo atari yo byari Shababu. Wabyumvise neza?